ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza ku udukugiye tv nizere yuko umeze neza kandi urimo agira ibihe byiza mbaye ikaze mwese bari mu bihugu bitandukanye n'abari mu rwanda mu ntara zitandukanye n'umuji wa kigali by'umwihariko hariko cyane bari mu hariko cyane abari kuri galaxy hoteli na ahantu heza cyane wakorera ibirori wafatira cyo kunwa cyangwa se icyo kurya mwese mbahaye ikaze nizere ko bimeze neza niba bitameze neza nabwo mwihangane biraza kumera neza ndi kumwe n'uyu mugabo mubona hano imbere ntabwo twari dusanzwe tuganiriza cyane cyane muri iyi minsi ya korona kubera uburyo abantu batarimo gukora ingendo mu buryo nk'uko bwari bjya bimeze mbere twerekwa kuganira na padiri ngira ngo ni padiri uyobora inesi ruhengeri niwe mupadiri bari kuganira hanyuma mbazanira undi mupadiri padi alexi wo muri parowasi regina pacisi araza kubibwira birushijeho ariko mbere yuko twibwira padi ndashaka ko udusabira umugisha ibindi biraza nyuma ku izina ry'imana data nta mwana na roho mutagatifu ngwino wo ariho mutagatifu usanganye imitima yakomera gukunda roho wawe byose bibe bishya isi izabone guhinduka dusabe umwana wamenyesheje abakwemerera romu tagatifu turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye kunogerwa nawe iteka ugahezwa uko umwami wacu amenyo mariya nyina w'imana udusabire ku izina ry'imana data na mwana na romu mutagatifu ane batirakoze cyane Padiri alex ibwira abantu mu buryo bukwiye nakuvuza igice navuza alex gusa izina rya Kiliziya ariko hari amazina yandi ufite hari uburyo wakwibwira abantu neza murakoze nitwa Padiri alex ndagije imana umusasiruduti wa reiki diosese ya kigali nk'uko mwabivuze gukora ubutumwa muri paruwasi regina pacisi undi umuvandimwe muri kominote manweri hanyuma abashinzwe na komisiyo y'urubyiruko muri reiki Diyosezi ya kigali komisiyo y'urubyiruko yego kuko numva ndi bukubaze byinshi nta kibazo yego padi mumaze igihe kingana muri uyu muhamagaro umuhamagaro hashize igihe kinini ariko mpaho ubusasiruduti yashyize imyaka ibiri mpaho ubusasiruduti mu mwaka wa bibiri na cumi n'umunani ku itariki enye z'ukwa munani ku munsi wa yohani mariavian yego igihubwo rero isaba kwita yohani mariavian rebe mba numva mu mutima ndifite nimba nta nabyerura kuko ni umurinzi w'abasasiruduti ni urugero rw'abasasiruduti kuko uri umwe pisikope yari ase muyota cyangwa umuhabwe wo gusasira biri mu bintu bishimisha cyane ni Padiri Alex ariko tujye kuganira nawe ubwa bakirisitowa muri regi na pacisi ngo ubuye abatari bamuherutse kubera korona ni ikibazo nyine cyatugwiririye cyabwiririye isi ariko igihe kizagera gishire mu izina rya yezo pade tugiye kuganira rero nizere yuko nizere yuko umeze neza umeze neza rwose nk'uko ujya ubivuga n'ingenzi wawe ntameze neza ubwo imana izabimufashamo Padiri tugiye kuganira nawe ndatangira nkubaza icyatumye ufata inzira y'ubusasaridoti ukifuza cyangwa se ugahitamo kuba umusasaridoti ntufate amashuri yawe ngo ujye gukoresha asiyanse wize muri segonderi cyangwa se ubundi bumenyi wari ufite mu buzima bwo hanze ukajya mu iyogezo ni iki cyabiguteye byaje ryari hanyuma ubijyamo unyuze mu yahe mashuri urakoze cyane ndabivuga mu magambo make nakuriye mu muryango w'abakirisitu hanyuma ngira n'amahirwe mu mashuri yisumbuye niga mu ishuri ry'abihayimana koronoromari pirimeri izwi nka titisi sabe aho nyine nabonaga bihaye imana nkabona abapadiri bigenda binshyiramo icyo cyifuzo urwo rukundo rwo gukunda kiliziya rwo gukunda abasesiri ariko ikindi cyaje kuba nk'imbarutso ni nkibabwira muratangara cyane nakundaga n'indirimbo za rakidubi rimwe rero indirimbo yahimbye yagira yitwa do ciridini resitiriti avuga ku bana bo mu muhanda byatumye nk'urume icyifuzo umutima wo gukunda abantu bari ba bababaye abana b'imfubyiye batagira kirengera ntangire rero kwibaza uko nabitaho ngo ndagenda nihuse igihe rero kiza kugera no kuzirikana ijambo ry'imana nza kugera ku ijambo rimwe ibaruwa paul polo rimwe yandikiye abanyakore ibara ya mbere umutwe wa karindwi ahagira hati gushaka ni byiza ariko kudashaka ni byiza kurushaho washatse ahibikanira gushimisha uwo bashakanye hanyuma utarashatse agahibikanira gushimisha nyagasani iryo jambo urundi ngenderaho ntangire kugisha inama abasasiruduti no guherekezwa biza bizakugeraho nyine mfata icyemezo cyo gusaba kujya mu seminari baranyemerera hanyuma nyuma yo kunyemerera mu kurerwa ndushaho kumva ko kubana na yezu ariko hari n'ahandi yezu kirisitu avuga ati uzaze donko umwe muntu umwe aramubajira ati mwigisha he hanyuma yeza aramubwira ati ngwino urebe ngo ni ukw'iyo ntumwa mwigishwa agumana na we nkumva ari uk'umusasiruduti byamfasha kugumana na yezu kurushaho hanyuma namara kugumana nawe no kumwakira nanjye nkamushyikiriza abandi muri make ni ukugira igitekerezo cyaje icyifuzo cyaje ku ijambo ry'imana ariko no kureba ububabare bw'abandi yego ukomeza mu iseminari nkuru yego yego uhavuye mva mu musasirudoti ndashaka kugera hanze kugira ngo bumve ko ntari bagiye ah si mbizi ye nimba ari ngombwa cyane ariko gato navuga nuko hari ibice bya foromasiyo nakoreye mu rwanda ariko hari nka filozofia nize muri repubulika iharanira demokarasi ya kungu na teoroge nize muri code ivuware ndumva yindi by'amashuri atari by’ingenzi ariko aho hose hagiye hamfasha kurushaho guhura n'imana no guhura n'abantu yego padri omoniye ukorana n'urubyiruko bya hafi turaza kumubaza byinshi mu rubyiruko ntaragera ku kijyanye n'urubyiruko padi ndashaka kubaza nk'umuntu wenda wabyize wanabinyuze muri uru ahugurwa uraherekezwa kugeza wazikamera ry'ubusasiruduti ni urugendo rudakorwa na buri wese hari abarutangira ntibarusoze kubera yuko nyine ntabwo biba byagenze ntabwo biba byagenze neza nka kumwe mu kubera icyo ubundi papa badashaka abantu barabyibaza kwira iki papa padiri badashaka ndaza kukubaza nyuma tukabona abavamo tubwire wenda ko wabyigishijwe cyangwa wabibwiwe ntabwo wenda mbivuga uko nabigwene cyangwa uko nabyigishijwe gusa ahubwo ahanini ndavuga uko mbyemera nimpamvu mpamvu nafashe icyo cyemezo kuko ni icyemezo kiri pasono icyemezo umuntu afata ku giti cye impamvu abapadiri badashaka ndabanza mvuge imbere na mbere ko gushaka ari byiza gushaka ni byiza kubera ko ijambo ry’Imana ribivuga neza si byiza ko umuntu aba wenyine igitabo cy'intangiriro kirabivuga umugabo azasigase na nyina yumvire ku mugore we hanyuma gushaka harimo iyo ngabi yo gutagatifuzanya ko bashakanye baronka iryo sakaramento harimo ingabire yo korohoka no kurera baronka muri iryo sakaramento harimo ingabire yo gushakira ni no gushyigikirana baronka muri muriryo sakaramento ni byiza kwigwa mwarire ibintu byiza nk'ibyo ngibyo ni ukubera ko haba hari ikiza kirenza ibyo kiza kirenze ibyo yenda yewe nemera ariko kandi na yezu kirisitu aduhamo urugero impamvu rero njye kubabwira ni izigera muri enye nabwira urubyiruko rudukurikiye by'umwihariko impamvu ya mbere ni ukurushaho kwisanisha na kirisitu kurushaho kwisanisha na kirisitu utarashatse mu by'ukuri kwisanisha na kirisitu configuration of christ kwisanisha na christ ariko twibwe ko christ usibye kuba ari imana akaba n'umuntu rwose ijambo ry'imana mu ibara wa polo ntiyandikiye abanyefee z'umutwe wa gatanu hatubwira neza ko ugushyingirwa ubwako gushushanya urukundo christ na kilizia bakundana mu yandi magambo rero yezu christ ni umukwe wa kilizia hanyuma kiliziya ikaba umugeni wa kirisito kandi iyo umuntu ahawe isakaro ry'ubusasirudoti aba abaye undi kirisito kiratini bavuga ariteri ibuso kirisito si ni ukuvuga ngo aba undi kirisito we ubwe nimba rero kirisito ari umukwe wa kiliziya kiliziya mubera umugeni mu yandi magambo Padiri rwunda aba yarashatse ntabwo ashaka umugore ashaka kiliziya ni nayo hibikanira iyo rero ni impamvu ikomeye nimba kiliziya rero ikubereye umugeni kugira undi mugeni ku ruhande biba bibaye nk'aho ugiye kugira abageni babiri ugira rero umwe icyo ni ikintu cya kabiri ijambo ry'imana dusangamo ivangire y'amata y'umutwe twa cumi n'icyenda aho abigishwa baganirizaga heza ku bijyanye no gushyingirwa ku gushyingirwa kugeza ubwo umwe mu bigishwa ni n'ipoto urabuze ati none ubumenyi ibyiza ari ukudashaka Yezu ukuyisura basobanura ikintu gikomeye cyane ati hari abadashaka cyangwa se ni niryo jambo yakoresheje vanjirira amata y'umutwe wa cumi n'icyenda kubera ko bavutse baryo hari n'ababa ibiremba babigizwe n'abantu ariko hari n'abigira batyo kudashaka n'umuntu kudashaka kubera ku umusaza duti cyangwa ku umuntu aba yigize atyo ni icyemezo ufata ku giti cyawe hari ibigira batyo kubera ingoma yijuru icyo ni igisobanuro cya kabiri igisobanuro cya gatatu nabuze ko mvuga bine ni uko ivangiriya ya ya mbere paul mwandikira abanyakore n'umutwe wa karindwi ntayikumuje mu ntangiriro paul mutagatifu bivuga neza ati utarashatse kubera christ ahihibikanira ibyerekeye nyagasani hanyuma rero iyi ndi mpamvu ya kane niyo disiponibiriti aho bose uko umubyeyi wa bose iyo uvuze pade iri buryo papa ubwo rero ukaba sabi yamvugishije avuga pade burya aba ati papa kugeza ubwo uba n'umubyeyi wa papa wawe kuko na papa wanjye anyuta papa anyita Padiri iri kuberaho abandi bantu bose kuberaho kiliziya kuberaho abantu bose k'umubyeyi wa bose ukagira umutima wagutse buri wese ashobora kubona mu mwanya ukwiye mu magambo make nicyo navuga cyari icya kane cyangwa nimba nabaze nabi ubwo ndashyiraho na kabonasi reka tubyuzi niba n'abazinabi ubwo wenda nashyiraho na kabonasi hanyuma rero ikindi nakongeraho nuko bishushanya kudashaka kumusasira uduti cyangwa se kuyiha imana muri rusange bishushanya uko tuzamira mu ijoro yezukurisitu niwe ubuvuga ati mu ijoro nta mugore nta mugabo tuzaba tumeze nk'abamarayika'' ni ikimenyetso rero cy'uko mu by'ukuri urwo rukundo rwagutse rudakoraho ko umugore n'umugabo bafitanye urukundo urwo rukundo rwagutse urwo rukundo rutariho umugabo rutariho umugore ahubwo rubereho gusingiza imana no kwirangamira bishushanywa nyine nuko kudashakwa k'umusasiruduti cyangwa se kuyihaye imana murakoze cyane murakoze cyane Padiri alexis hanyuma muri iyi minsi yashize twagiye tubona abapadiri bagiye babivamo ndetse mperuka no kuganira na kari nijabo yahoze ari umupadiri yanayoboye christel igihe kinini n'umwe n'uwerugero ntanze wenda ananaganiriye nawe ejobundi n'umugore we birimo biragenda gute ntabwo ari umuvugizi wa kiliziya ariko reka bikubaza nk'umupadiri ni iki kiri kuba mu bapadiri bamwe bari kubatekereza ko kuba badashaka kandi muri iyi minsi njya numva ngo abasore ngo bafite ubushyuhe n'abakobwa bafite ubushyuhe cyangwa amabapadiri n'aho harimo ubwo bushyuhe bikaba bituma bamwe babivamo padirigisi mu bitekerezo byawe ku giti cyawe nicyo babitubwira wabivuze neza ko nta icyo kibazo yenda cyakabajijwe abandi ariko kubera ko n'abajene benshi bakibaza ndakivugaho akantu gato cyane icya mbere ni uko ntabwo nshaka kuvugira bavamo cyangwa se ku guhunga ikibazo ahubwo icyo nshaka kuvuga kuri iyo ngingo kuvamo byakabaye ikimenyetso cy'uko yezu kirisitu ari muri kiriziya ye kandi Yezu y'ezukirisitu akunda abantu kandi akaba akunda nawe ubu basasiruduti ndaza kubisobanura icya kabiri wavuze uti ni ukubera ko batashatse weya ntabwo ari byo iyo gushaka biba aricyo gisubizo ntabwo twakumva ingero z'amadivoruse aba kenshi kuko abantu bakora divoruse abantu batandukana n'abagore n'aba bashatse nyine iyo twumva abagore cyangwa abagabo bacanye inyuma baba barashatse ntabwo nabyo ntabwo ari byo ikindi kitari cyo ubwo ndimo ndavuga impamvu zitari zo indi mpamvu itari yenda abantu bavuga yaba gushaka aricyo gisubizo cyangwa ariyo nyir'abayazana abantu bari hanze hari abakobwa usanga bafite imyaka mirongo itatu ni mirongo itatu n'itanu abasore bageza ku myaka mirongo itatu n'itanu mirongo ine bagombye kuba barashatse ubwo runabyo si byo ibiri byo ni ibihe rero ibiri byo icya mbere nagira ngo ngo usubize nuko ntabizi icya mbere nagira ngo ngo ni uko ntabizi ariko hari ibyo nkeka icya mbere nkeka ni uko buri muntu afite uko ababaye n'imana uko yakira umuhamagaro we n'ingorane ahura na zo ibyo rero biri pasono biri buri wese ku giti cye nk'uko utamenya ngo urugo rwa runaka rwasenyutse kubera iki icya kabiri hari n'ukuntu nyine abantu babikabiriza kubera itangazamakuru si byo se kuko urebye umubare w'abapadiri bagerageza kuba indahemuka twe tureberaho nkatwe bakiri batoya bakuru bacu beza bakora ibintu byiza basenga bakunda imana umuntu yabigeranya na ko akundi se nambaye ishati y'umweru ariko buri nza kuba nambaye ishati y'umweru akazinga gatoya kaba kari aho kaba kari hose kahita kagaragara ikintu kibi kiravugwa cyane kiragaragara cyane nka mu itangazamakuru menya ari nayo nkuru nk'urunyine ariko umubare munini nabo bagerageza kubaho ubwo budahemuka ubwo rero nkavuga ko uko umuntu yakira umuhamagaro we yakira ingorane ahuriramo ahura nazo muri wo nayo yaba impamvu icya gatatu nagira ngo mvuge ni uko sosiyete turimo ituma bwa budahemuka buba mu bashakanye bushobora no kugera bwa buhemu nimba nabyita kudakomera ku muhamagaro guhemuka mm. urakoze cyane ushobora mm. kuba mu bashakanye bitewe na sosiyete nuko sosiyete igenda dupakiramo ibintu mm. bishobora kugera no kuri wa wihaye imana no kuriwa musaseridote mm. ikindi nuko kane niuko isakarimu ry'ubusaseridoti ritagutera urukingo ku ngorane nkuko k barimo bashakisha urukingo rwa coronavirusi ariko iyo hawe isakaramento nk'uko isakarame ry' gushyingirwa ritagutera urukingo ku bishuko bindi uzahura nabyo nk'umugore cyangwa se nk'umugabo washatse mm -hmm. izo ngorane rero uko gucika intege nabyo rya ryasakaramento ry'ubusaseridoti ntabwo ubikingiwe ahubwo naye ngiye kuvuga ngo kuko ubugiye ahagaragara ugiye kuberaho bose ntekereza ko n'ibitero no guhangana na sekibi bishobora kuba byiyongero yende yeah. utangiye ariko indi mpamvu kuvuga nuko ibibazo byinshi bishingira ku muryango nyine mm -hmm. iyi sosiyete turimo hari ikiganiro nigeze kubona nigeze gukora muvuga ibibazo biri mu ngo amayinifidarite amakimbirane ibikomere ibyo byose nyagasani atura umusasiruduti mu bantu kandi akaberaho abantu ibyo bikomere byo mu muryango byo muri sosiyete umusasiruduti cyangwa uwihaye imana nawe ahura nabyo cyangwa yarahuye nabyo hanyuma icya nyuma ngira ngo nsorezeho nuko yenda so gutera amabuye sosiyete turimo cyangwa aba kresito abasabira abasasiruduti menya atari benshi cyane birashoboka guhita ubona ingero zishaka kugusha padiri kumusenya kumusebya gukora ibishoboka byose ngo bate inshingano ze ariko abasabira abasasiruduti bakabashyigikira bakabegera menya atari benshi cyane barahari turabashimiye ariko giye ku giti cyanjye abunzi ntibake nkaba mbashimiye ku isimbiti vi ahangaha basanzwe birabasasire duto ibyo byose rero bishobora gutuma wa musasiruduti cyangwa wa wihayimana atagira imbaraga zikwiye zo guhangana n'imitego ya sekibi cyane nyine ko abamushaka kugira ngo areke yanze nziza. ikindi rero ntabyacitse abagerageza kuba indahemuka kandi bashyigezeho Yezu serivisi yarabuze ngo nubashe abwe kuzimu ntibushobora gusinya kiliziya ye ubwo rero turashimira imana ko iryo jambo rye cyangwa se rya yezu keresitu yakomeje kubaho indahemuka yego Alex la turi kuganira ni umupadiri ukorera umurimo wiyogerezaho utumwa muri diyoseze ariko idiyoseze ya kigali muri regi pacisi by'umwihariko mureberera urubyiruko muri kiliziya ni mwe mu rurera ni mwe bwe mu ruherekeza mu nzira y'ubukirisitu reka nkubaze rero muri iki gihe cya isi yabaye digitari buri wese afite simati fone areba ibyo ashaka agaburirwa ibyo ashaka nk'uko uti sosiyete turimo muri iki gihe ntabwo ari mu rwanda gusa no hanze niko bimeze murimo kurerera kiriziya gute muri uru rubyiruko rurimo izindi ndirimbo z'ubushyuhe n'iki byose n'izi sosho midiya muri kurererera urubyiruko gute padi urubyiruko uburyo bwa mbere turureramo turarusabira turarusabira kandi abajene badukurikiye n'abakiriso badukurikiye turabashishikariza kugenza baryo kuko twemera iki twemera ko isengesho isengesho rishobora kugera aho Padiri atari bugere isengesho riragera aho umubyeyi atari bugere isengesho rifite ububasha bukomeye cyane turarusabira kandi turifuza gukomeza kurusabira icyo ni icya mbere icya kabiri igitambo igitambaro cy'ukarisitiya nacyo kijyana na rya senyesho dushishikariza abo bajene kwitabira igitambo' cy'ukarisitiya ariko n'izindi nyigisho za kiriziya n'izindi nyigisho bahabwa n'ubundi butumwa bahabwa ikindi tubashishikariza kubaho za ndangagaciro za gikirisi ariko zishingiye ku ijambo ry'imana ijambo ry'imana ni umuyoboro ni itara rimurika ni itara rimurika tukaba rero dushimira imana cyane ko hari abajene bagerageza koho iryo jambo kuko hari ikintu cyaba byacitse cyo kumva ko abajene bananiranye abajene ari abantu babi ntagerage mubwira ko ntari mu mubabyemera uzi neza ko gihari urubyiruko rw'iki gihe abasore b'ikigi ntabwo bashobotse ni gute wenda mwumvise urwo rubyiruko ko hari abashobotse nubwo hari n'abadashobotse ariko ntabwo bikwiye kugirwa rusange iki ndashaka ko nibura utu twumvisha ko nta byacitse nk'uko bivuga ko hari urubyiruko ruzima n'ababyeyi banabyumvireho kuko hari igihe umuhungu ashobora gusurwa n'umukobwa mu rugo agahita avuga ati akubwako bananiranye uyu nguyu wamuzanye he bikaba byaba ikibazo bikamuca intege nkego sabin kuvuga ko nta byacitse si ukuvuga ko hatari ibibazo hatari ibibazo ariko ndabizi neza ko utwara imodoka iyo ugeze ntabwo nge kukwigisha uko batwara imodoka ariko iyo dukomeje utwaye imodoka ugakomeza ugatumbera ikinogo uba ufite amahirwe menshi yo kukigwamo siko bimeze se ahubwo byakabaye byiza gutumberera umuhanda mwiza ubutaka bwiza ushobora kunyuzaho ipine yenda ni ikigereranyo kidahuye cyane ariko icyo nshaka kuvuga ni iki hariho abajeni b'abakirisitusabe barahari abajeni basenga abajene bakunda imana abajene bafite umutima w'urukundo muri iki giye cya covid narabibonye ugasanga abajene barashyira hamwe udufaranga kandi duke bafite bagafasha abajeni bagenzi babo mm. hariho abajene bakomera ku, ku busugi no ku bumanzi si benshi mm. bo ntibanavuga mu itangazamakuru mm. abo twumva cyane nyene nabakumvisha ko ntacyo bumaze bu mm. bumanzi ntacyo bumaze ariko barahari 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 abajene ni ishema ry'imiryango yabo usanga avuga ati sinakure ikingiki ntagishije inama papa ntagishije inama mama abo barahari kandi ni benshi pe ariko nabo naba bandi bagendana mvuze ngo ni bakeya naba nkabije nta sitatisitike nakoze nabo bandi ba bahari badakora ibyiza nabo barahari ariko ngiye kubabera aho ari nk'umwavoka ku ruhande rumwe umuntu aba icyo yariye uko yakuze uragira ngo umwana wakuze yariye na se akurati yenda ndabikubaza ngo urenganya ariko ndabaza n'ababyeyi badukurikiye umubyeyi utarigeze ubonera akanya umwana we yaramureze cyangwa se yaramubyaye akamusigira umukozi akamusigira bene wabo yagiye mu butumwa bw'akazi cyangwa yagiye mu bindi uwo mu jire yonyine imyaka cumi n'itanu cumi n'icyenda makumyabiri azitwara ati icyo ni ikindi ikindi yenda ngira ngo mbaze cyangwa se dutekerezeho nk'abadukurikiye ababyeyi cyangwa n'abandi badukurikira ababyeyi nibo ngarukaho cyane ni bo ngarukaho cyane uragira ngo nabona ingero mbi we na papa we na mama we bararabarwana basinze yabayoboje cyangwa se byabaye ngombwa ko aturuka kujya kwibeshaho wa wundi uzamusamira hanze azava ngo rero mvuge ko ibibazo byinshi biterwa n'uburere bituruka ku burere ariko na ntitwakwirenganya ntitwakwirengagiza ibikomere abajene bahura nabyo ikindi ngana ku musozo w'uku kubabera voka ni uko n'ibibazo igihugu cyacu amateka yacu yahuye na twahuye nayo tutayirengagiza ngo dutekereze ko abantu babaho nkaho cyabaye ibyo byose rero biragenda bikadukomeretsa bigatuma umujene ahinduka nayo ngiye kuvuga ngo ahinduka ruvumwa ariko bitakabaye tukirengagiza ikindi kiyihe rero iyi sosiyete turimo ikusanyamakuru n'ikusanyabukungu globalization na monderizashoni ituma habaho urwa rwiganwa kwakumira bunguri ibivuye ahandi kandi sosiyete nyine ibiporopoza uwo mujene ibyereka uwo mujene udafite ubushobozi buhagije bwo guhitamo icyiza no guhitamo ikibi ntabwo yenda babigira urwitwazo ngo bibere uko bashaka ariko n'amateka tuba twaraciyemo ibikomere uburere mu muryango aho tugenda bigira uruhare muri kwaku. ya mimerere yo mujene umva rero cyambere dukwe gukora abajene mbere na mbere suko uhora tubacira urubanza ngo ntango abubu ndumva ariko bajye bavuga mu kinyarwanda mm. Um, ki naba basaza n'abakecuru nabo bakira abasore bavugaga ngo abana bubu mm. kingenza atari guhora muri yo conflit de generation kumva ko abajene bananiranye abakobwa b'iki gihe ari babi abahungu b'iki gihe ari babi ahubwo ture ko hari n'abasore beza abakobwa beza noneho nababa bafite ibibazo bari mu ngeso mbi nab kuko gukomeza kubahondagura niba umuntu yabivuga gutyo ahubwo tubereke ikiza tubereke urugero rwiza kandi tubabe hafi rero ejo ha hakiriziya ushingiye ku rubyiruko dufite n'ukuntu ruvugwa kuko rushobora kuba ruvugwa nabi rwose atari urunyamakosa cyangwa atari bo urubyiruko rwose dufite atari abanyamakosa uko gucibwa intege bigatuma noneho umuntu ajya no mu makosa bafatira n’ubundi bajya bavuga n'ubundi uri bumbone nambaye ijipo gutya nta kintu biri mu kubera ko n'ubundi bazi iyo uri kubwiruk muri kigendera ariko tumeze niko twabaye turatwika tukimanukira niko bisegeye bimeze wenda wese utari mu ishobora kubudasize ariko niko biba bimeze ejo ha Kiliziya ushingiye ku bakirisitu barimo barabyiruka dufite urabona hameze hati nka Padiri ushinzwe urubyiruko ejo hakirize hameze neza hameze neza ndetse cyane kubera iki kubera ko ijambo yezu keretse yavuze ntabwo ateze kuzisubiraho ivanjira amata y'umutwe wa makumyabiri n'umunani haragira hati mbohereje ku isi yose mugende mwigisha amahanga yose ku ry'imana data n'a mwana roho mutagatifu dore mm. kandi ndi kumwe namwe iminsi yose mm. ha, hameze neza ro hashingiye kuri iryo jambo icya mm. kabiri mbishingiraho mm. niivanjiri ya yohana umutwe wa cumi nagatandatu yezu kristo mm. asezeranya kiliziya roho mutagatifu mm. roho mutagatifu ro niukomeza gushyigikira kiliziya kugezana n'ubu hari ibibazo byinshi twagiye ducamo kiriziya yaciye isi yaciyemo naho ngiye kuvuga ngo binakomeye kurusha ibyo turimo ariko uba wari umutagatifu akomeza kuyobora kiriziya icya gatatu nshingira ni urubyiruko urubyiruko ni ipfundo rya kiriziya y'uyu munsi ariko ni n'ipfundo rya kiriziya y'ejo ababyeyi abasasaruduti abihayimana nidufatanya tukarerwa rwa rubyiruko neza tukarutega amatwi tukarushyigikira tukarugira inama tukarubera urugero kiliziya izakomeza kwamamaza kwa inkuru nziza mm. ariko n'igihugu na sosiyete muri rusange kizamera e, neza ndetse na sosiyete izamera gero yeah. mfite icizere ko ej ari heza rwose mm. bishingiye kuri icyo kizere mfitiye yezu mm. ni kizere mfite urubyiruko yeah. reka mm. mm. e, e, ngodevi mundi nimo nganira n'umushe umwe witwa ashraf muri islamu mm. e, hari byinshi yatuganije kuri islamu mm abantu bari bafitiye ya amatsiko yagiye ashira gakegake nubwo yeah. matsiko atashira burundu mm. no kuri kiliziyaaraana yibazaho utuntu twinshi mm. byumwihariko reka nshingire ku buryo mukiliziya abahagaragara mm. ubwo na niamashusho agaragaramo nshi ugkkiliziya gatikaisenga ibishushanymhanta shushye tubona mu ubwo ndashaka usoauira abajijinganya cyangwa bibaza kuri ibyo ngibyo abashinjacyerezi y'ibyo ngibyo cyangwa se ababifite imyumvire itari yo nk'umupadiri wanabyize ugahabwa ubusasiruduti ubudusobanurire ku buryo nibura abantu nabo bashyiraho ayo matsiko bakamenya icyo ari cyo icyo ni ikibazo abajene benshi bibaza yenduna barije ndatekereza ko ari bo barije ahanini ariko biratangaje disi kubona abantu bakibaza kuri ubwo buryo ijambo ry'imana rivuga nyine rituza gusenga ibishushanyo ibyo byo nibyo ni nayo mpamvu muri iki diziya gaturi ngo nkumurize abajene ko tudasenga ibishushanyo ntabwo ariko bimeze amategeko y'imana turayazi itegeko rya mbere riragira riti urarya usenga imana imwe gusa uzaba arikunda gusa niko tubigenza kuba rero dushobora kubona amashusho ndahamya ko no mu ngo z'abakirisi benshi uzajyamo uzasanga umusaraba uzasanga ishusho y'abikiramariya uzasanga iya yezunyirije n'andi mashusho ntabwo ari uko dusenga ibishushanyo ndabisobanura ishingiye ku nguni enye inguni ya mbere ni ijambo ry'imana mu gitabo kibarura ijambo ry'imana ritubwira ukuntu imana yasabye musa gucura inzoka y'umuringa kugira ngo uyireba cyangwa igihe bari bariwe bari mu butayu ngo uzarebya iyo nzoka ubumara bwa za nzoka zabariye bazakira ntabwo bazapfa iyo nzoka rero imanitse mu butayu yari ikibumbano ariko ntabwo kureba iyo nzoka byavuga gusenga nsenga iyo nzoka ahubwo byagenuraga umusaraba ku isi tuzarangamira icyo ni kimwe tukiri ku ijambo ry'imana kandi iyo bavuga ngo yezu kirisite ni ishusho y'imana itagaragara'' ubwabyo Imana ubwayo ijambo ry'imana rivuga nk'ishusho y'imana itagaragara si byose ubwaryo iryo jambo ishusho uryumvisemo hanyuma iyo tujye mu gitabo cy'intangiriro ngo imana irema muntu mu ishusho yayo si byose natwe nawe ubu ndeba ndi ishusho ariko ntabwo nsenga ishusho y'urwo rukundo rw'imana ndi ishusho y'iyo neza y'imana tuvuye kuri iyo nguni ijambo ry'imana rero tuze no mu nguni nakwita kwita y'ubwenge twese twize primaire cyangwa se abenshi badukurikiye harimo abize amashuri abanza mu miterere yacu kwiga kujyana n'ibimenyetso bigaragara ariya mashusho dukoresha mu kiliziya rero tuyagereranye na ko hakunda umwana bamwigishaga kubara gatanu bakamuha amabuye atanu murabyumva umubare si ayo mabuye umubare ni umubare nyine ni konsept itagaragara ariko kugira ngo uwo mwana abashe kuyishyikira ayumve hanyuma tujye mu buryo bw'amarangamutima urukundo n'ibimenyetso ni bitanu wese abenda bize ko wubatse ariko uramutse ndamutse ndibye muri telefone yawe ushobora gusangamo ifoto y'umugore wawe cyangwa ishusho ye aha ndamubona rwose ni umwana si byose iyo urebye iyi shusho iyi shusho ukayireba cyangwa iyi foto ntabwo umugore wawe ari uwe kuko iyo shusho irimo aho ngaho muri telefoni ntiza kugutekera nta n'ubwo iza kuguterera ipasi ariko uraza gutekereza kuri madamu wawe biruteho birusheho gutuma wumva wunze ubumwe nawe kandi ukomeye ayo marangamutima urwo rukundo mwunze ubumwe rwose kandi mushyigikiranye nagira ngo rumu impungenge abajene kuri iyo ngingo tukiri ku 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 marangamutima kandi hari abahisita bavuga bati mu gihe cya ejo mu gihe nta pare foto zabagaho ariko abantu apare gufotora yendura umunyamakuru uzi amateka ya kamera hari abantu bashushanyishaga intoki bagakora ibikorwa by'ubugeni n'ubu turabizi bidafite aho bihuriye na parezi tubona cyangwa na orudinatere umuntu rero mbere na mbere igishushanyo cyangwa se sitati cyangwa igikorwa cyose cy'ubugeni ni urukundo ni amarangamutima ni igitekerezo kurusha uko iba porodegisiyo cyangwa se porodikisiyo cyangwa ikintu ukoresheje ikoranabuhanga rya muntu kuba ari umuntu yasobanura amarangamutima ye urukundo ku imana mana abigirishije amashusho ntabwo byaba bitangaje ariko ntiri aho ngaho genda natinze n'inyuguti ubwazo dukoresha ni amashusho kuko mu mateka ya ekwiti y'imyandikire amateka n'iyo twanditse igitabo uvuze gutyo na bibiri wareka ku isomo kuko ziriya nyuguti ni amashusho zirashushanyije zirashushanyije ubuzima bwacu rero ubwenge bwacu amarangamutima yacu bishingiye aho ngaho ingana ku musozo w'icyo gisobanuro mu nguni zigeze mu ntu harimo na roho roho yacu rero ntabwo igaragara n'imana ntabwo igaragarira amaso yacu ariko kugira ngo duhure nayo nyagasani yashimye ko dukoresha na senkizone do leta ibyumviro uko ari bitanu munagenekereje mu kinyarwanda uko gushushanya rero tuba dukoresha amaso ariko burya tuba dukoresha n'amatwi amajwi ubwayo y'uvuze ngo numvise ijwi ry'imana uba waryumvise heheze hari iyo shusho jwi ikuza mu mutima ikuza iza muri wowe ntabwo rero tugiye kwataka ishusho ntabwo twakwataka ishusho tubona gusa twanatekereje n'ishusho twumva aho ngaho noneho tugiye muri bya byumviro tuba dukeneye gukorakora gukoraho umuntu nihaje videokoru cyangwa turimo dukoresha kamera kugira ngo badukurikiye batubone bagomba kuri radiyo mariya rwanda barimo barakubona barahambona ni aho ngaho rero umuntu azabona muri televiziyo ye ngo eee cyangwa kuri telefoni ngudu ipadi Alex ariko mu by'ukuri arimo aradukurikira yicaye yenda ku gikongoro ariko ndi remera ariko mu rugo rwazavuga ngo dore padi lalegisi ni we ariko si we ni we ibyo byumviro byacu rero uko ari bitanu nyagasani yashatse ko tubikoresha no mu guhura nawe ntageragoromari nkungi urubyiruko ko tudasenga ibishushanyo dusenga imana imwe idukunda rwose ariko yaduhaye ubwo buryo bwo guhura nayo kuyisenga no kuyisiningiza kuko turi kose murakoze padi tugana ku musozo umuntu ubwo uwo muntu mvuga ni umupadiri cyangwa se ni umubikira uri mu muhamagaro w'ubusasaridoti umuntu reka mvuga umuntu uri mu muhamagaro w'ubusasaridoti ni iki kimugora kituma nyine n'ayo masengesho yandi bavuze uti bashobora kuba badasabira abasasaridoti nk'uko bikwiye nizo mpungenge wagize ni iki kigora umupadiri wa muntu wihaye imana uretse byose akarangamira yesu ni iki kimugora mu buzima bwe bwa buri munsi atandukaniyeho nanjye wifitiye urugo rwanjye rutuye hahandi uze ntabwo ndi buvuge ikigora umupande cyangwa uhaimana muri rusange ndavuga ikingora icy'ingororajyewe ndavuga icy'ingororajyewe ye ni ubwo ubuhamya bwanjye bwite ikintu kingora cya mbere kuva nabi umusasiruduti ni ukubona akaboburo k'abantu ntari bugire icyo ngakoraho gifatika icyo ni kimwe icya kabiri ni ukujya muri situwasiyo cyangwa se kutabasha gusohoza icyo nyagasani aguhamagariye nko muri iki gihe cya kovide nyine navuga ko nk'umusasiruduti ntahungabanye burya ko umupadiri adashobora gusoma misa masakaramenyo nta nshobora gutanga amasakaramenyo kudasohoza ubwo butumwa biragora bikanakuvuna ugerageze ufite madamu iyo yarengeje isaha yo konsa utekereze rero nkatwe ubungubu harakumara amezi yose umukirisitu adashobora guhabwa amasakaramu kandi uhari ariko nanone kubera nyine izi ngamba zo kwirinda uko kutabasha kutagira uburyo buhagije cyangwa bwo kwegera bwo gufasha abo nyagasana gutuma ikindi cya gatatu navuga kingora si ntabwo arjye jya nyine kireba n'isi turi mu isi iguye iremereye kwisohorezamo ubutumwa kubera ko wa mugani wa paul mutagatifu mba nshaka gukora ikiziki bikikanga imbere si ukwitera amabuye ni nziza ya rimwe n'imana ariko harimo byinshi harimo byinshi biremereye bituma uhora ku rugamba yego padi rinda kubaza akabazo kanyu umuntu nakiriye bwa mbere ndakimubaza ni iki isigishije Padiri alexe ibyo wanyuzemo byose ibyo wabonye utimbona akababaro k'abantu nyine kabura icyo ugakoraho ni iki isi yakwigisha nk'isomo ry'ubuzima basangiza by'umwihariko abajene barimo barakorera yego iki isi yanyigishije yanyigishije ko imana ari indahemuka ibyo ndabivuga nk'umusasiruduta ariko nk'umukirisitu kubera ko iyo ngeye mu mateka y'ubuzima bwanjye kuva mu bwana kugeza ubu ngubu yongerageje gusoma icyo gitabo usanga kuvura imana ari indahemuka ibyo rero nkabijyana n'ikindi gikomeye cyane ko imana no mu bibazo no mu ngorane ibihari imana ni indahemuka kandi mhora iruhande igahorana igahora iruhande rw'abantu ushobora kuvuga uti none se no mu bibazo no mu bikomeye bihari yego rya ryimana dusanga mu gitabo cy’umuhanuzi za utwa mirongo ine n'icyenda haratubwira hati na mu kiganza cyanjye iyo ni imana ibivuga ku buryo rero no mu bihe bikomeye imana yagiye imfasha igashiburamo cyangwa se mu bihe by'amage mu bihe by'ingorane imana yagiye imfasha igashiburamo ikiza ntatekerezaga ikiza ntatekerezaga kandi gikomeye kandi cyiza kirenze icyo nifuzaga yewe no mu bibi nahuye nabyo mfite ukwemera ntashidikanya ko hari ibibi bisumbye biba byambayeho nyagasa na yandinze ni isomo rero ry'ubuzima kandi nshimira imana ko muri iyi si reka dushimire by'umwihariko mwebwe mwarebye mwatije amatwi padiri alex mukamwumva mukamureba ni ikintu gikomeye cyane kuko ushobora gukora ikiganiro ugasanga ni wowe n'uwagifirimye mwakirebye gusa reka mbanze mbashimire bo barebye iki kiganiro hanyuma nze kimire padiri alex watuganirije kuri izi ngingo zitandukanye umwanya ni mutoya twagombye kumubaza byinshi cyane ariko igihe ni kigera kongera bonera umwanya nzongera nkwegere nkuganirize kuko hari byinshi umuntu aba yibaza dukeneye kumenya no gusobanukirwa uund avuga barimo barakureba nifuza ko nanone wadusabira umugisha tugasoza ikiganiro niba ntako niganya ijambo ego ntabwo niganye ijambo mbere yo gusaba umugisha nagira ngo nsuhze abajene bari diyoseze ya kigali n'abadukurikiye bose mbabwira ko tubasabira abasaseridoti babakunda babasabira ababyeyi babo babakunda kandi babasabira mm -hmm. ndabiza ababyeyi benshi bita ku bajene bita kubana babo imana ibaha umugisha eh, kandi kumvira ababyeyi kumvira ijambo ry'imana ariko kandi no kudatwarwa n'ibihita no kudatwarwa n'ibidafite shinge yeah. umugisha tu tusabira abajene nabadukurikiye ku izina ry'imana data namwana narimutagatifu ga nyagasani nyagasanimana dukesha byose uwo dukunda byahebuje ukaturinda kandi ukadukomeza turakwinginze ngo umugisha umugisha urubyiruko umugisha abadukurikiye umugisha igihugu cyacu umugisha kiliziya kandi uturinda ikibe ku bwa hezo kirisitu umwami wacu amenyo umwami kazi wa kibeho ku izina ry'imana data na mwana